na yuko za mwezi tatu na gonalija magana agomba bisha. Atambuke. Karibu. Karibu Soshosa. Comes brother. Félicitations encore une fois, Kamis. Thank you so much. Amen. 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 Karibu Amen. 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 Uyu muntu afite impano yakoreye social mura byinshi sibyo uribuze kubivuga araza kuvuga amazina ye. Afite impano yakoreye social mura ariko mu buryo bw'ubuhanzi iyo mpano irashushanyije ariko igikomeye kirimo abana n'ubumuga bwo kutabona. Can you imagine the talent to be impano umuyobore yashushanyije social mura atabubona? Can you imagine umuhamashi please? Wow. Nguyu baramuyoboye afite umwanya agiye gufata kuri stage umunota umwe imbere soshe nyemerewe tumutize mikro yaba tino yabikoze aramukunda ntazi isura ye ariko umunsi ku munsi yafashe umwanya arabikora. Iyo ni Imana ikomeye. U Rwanda dufite Imana you guys ntimuzajye muza n'ibiti mutabona mvuga. Wow, umwanya ni wawe amazina yawe emotion mwegere tuno mwegere ya amazina yanjye bahita Ubunda Jean de Dieu Ubunda Jean Mura. Ndishimye kuba ndanga ikindi mbere na mbere ndashimira Imana cyane kuba byibura ngerageza nkabikora kandi bikaza neza uko mbibona abandi bantu bo bakabibona bitandukanye. Ndishimye cyane undi muntu mbashi undi muntu nshimira cyane Gashumba Diane ndamushimira kuko yarampomeje atuma numva ko nari njyenyine ngomba gukora. Ndamushimira cyane Imana imuhe umugisha. Yego. Nifuzaga yandirimbira ngiye nkamubyina social mura kuri uyu munsi ngiye nkamukorera akantu kuri uyu munsi byibura gatoya akishima nanone biranshimisha. Thank you. What did you hear say? You had done the corona Umustar, Umustar, superstar. Show me your potential, baby girl. Baby girl. Baby girl. Yeah. I wanna make you a superstar. Baby boy. Yeah. Baby boy. Thank you. Thank you, brother. Abakora inkuru n'abafata amafoto mufata ino foto ku buryo bukomeye. Imana iragaragaye kandi please tangaza abakora inkuru bati wow wow. Igihangano icyumweru cyangwa bibiri ariko nabonye ino foto mu minsi nk'itanu nayikoze mu minsi itatu ntabwo naryamaga ntabwo mbabeshya Imana iguhe umugisha hanyuma b'abanyamakuru mugerageze mupfunge abantu mumukorere simubure ku bitangazamakuru byose igihe Nyarwanda Sosho. Merci beaucoup. Thank you. Ufite umugisha Mana. Thank you. Ufite umugisha ko nawe cyane. Thank you. So turye shoko dukomeze unyemerere gatoya nigeze kubitangira ndabivuga ariko sinabisoza kubera ko nangaga kuba nagwa mu ikosa ariko